mbere na mbere byimbitse biragoye kuko banyira ubwite babikora nibo babaza nibo basubiza icyo gisubizo ariko ntibitubuza no kureba muri rusange noneho ibyo bavuga igihe babimaze babikoraho igihe babishyiriye hanze ababigizemo uruhare ibyo byose bisesenguye usanga wabona ko ari umugambi bafite cyane cyane muri iki gihe babisohoye kuvuga u Rwanda nabi na gahunda dufite imbere zikomeye z'amatora kugira ngo bazibangamire ni nkaho washaka kugira abanyarwanda bamwe uteranya n'abandi ngo haze imvururu kugira ngo icyo gikorwa kibe cyaburiramutse cyangwa kibe cyagenda neza kuko niba uvuga yuko hari bamwe mu banyarwanda batamerewe neza bakurikirana na guverinoma y'u Rwanda bamererwa nabi ariyo biturutseho no kugira ngo bagire uburyo bareageza cyangwa se babe banakwigumura ukabikora muri iki gihe kigereje amatora ibyo ngibyo ni ibintu ngira ngo bigaragarira buri wese kuko niba bamaze igihe babikora nk'uko babivuga bashoboraga no gutegereza aya matora akarangira bakabishyira hanze kubera iki kubisohora kano kanya none nk'uko twabivuze mu kanya kureba babigizemo uruhare ibyo bavuga nta kintu gishya kirimo ni ibintu twamaze igihe twumva kuva muri 2010-2014 iyo ukurikiye usanga nta kintu gishya na kimwe kirimo hari ibyo bavuga byarangije no guca mu nkiko noneho wareba n'uburyo babivuga nabo ubwabo ahenshi baravuga bati turatekereza ko turakeka ko twabuze ibimenyetso n'umuntu bakamubaza ubwe umuntu hari ibyo nabonye mu bantu bavuka babajije bababirigi babaza umubyeyi akavuga ati nubwo nandikiye baruwa mvuga ngo bakore iperereza nta kimenyetso mfite hari ibyabereye ngira ngo na hafi ya byose ibyo bavuze byanabereye hanze y'u Rwanda icyo gihugu bakigezemo bagerageza kukibaza za nketa aho zigeze n'ibyo byose barabasubiza hamwe ntibabasubiza ahandi barabahakanira abandi barabasubiza ariko ugasanga barashingira kuri ibyo byose bagagerageza kugereza kugira icyo bemeza bagishyira ku Rwanda cyangwa se ku bayobozi bamwe b'u Rwanda ariko nabo nk'abakandagira ku majyi kuko babyemeje nta bimenyetso bafite bishobora kubagiraho ingaruka zaba izo mu nkiko cyangwa se no kuvuga ngo n'isura yabo nk'abanyamakuru bishyize hamwe ngo niba ari 50 sinibuka bagakora ririya perereza bakabishyira hanze ariko mu by'ukuri nabo ubwabo bakanzura bavuga yuko bati turakekeranya biranatangaje ni abanyamakuru b'ibinyamakuru bitandukanye bihambaye hano ku isi ni abanyamakuru bafite ubunararibonye ariko kubona bagendera kuri turakeka twumvise ko ese credibility cyangwa se agaciro waha bariya bamwe muri bariya abantu babajijwe utanabanje muri bamwe ntago navuga ngo ntago n'abantu batazwi harimo bazwi hari n'abatazwi iyo umuntu atazwi urabanza ukanamubwira uti ni kanaka yizi hanaha yakuza hanaha kugira ngo wumve ko n'icyo avuga gifite ishingiro cyangwa se hari uburemere wagiha umuntu arakubwira ngo kanaka turaziranye yariyahuye ariko ntago twigeze tubonana amaso mu yandi twavuganaga gusa kuri WhatsApp none se muziranye hehe izo WhatsApp se batanerekana uretse kwerekana aka message kaje ukumva umunyamakuru arasomye niki kikubwira koko uwavuga wayohereje ari wayohereje umuntu amaze kubwira ngo umuntu ntituziranye ngo ariko polisi yaha yavuze yuko yiyahuye ngo nge ndahamya yuko atiyahuye ngo ntabwo nabyemera ntabwo wabyemera se urinde ntibavuze niba uri umugenzacyaha niba uri umushinjacyaha niba uri umunyamategeko niba ufite kabine ikora nkete arizo nshingano zawe ni umuntu utazi umaze kubyivugira uturetse guhera kuri WhatsApp gusa kuri WhatsApp se n'abantu bajya batwandikira yashyizeho agafoto kuri hajya bagita kuri profile yashyizeho ifoto itariye ifoto ikaba yanagufuka gusa nyuma ukazasanga waraguye mu ruzi urwita ikiziba biratangaje rero kubona abanyamakuru nk'abariya bagaruka ku bintu nk'uko nabivuze nta gishya kirimo ariko bakagendera ku bintu byo navuga byo gushidikanya ukabikoramo ikiganiro ikigaragara nk'uko wabivuze
nka guverinoma y'u Rwanda tuvuze tuti icyo bari bagamije ni iki nubwo atari bo babyivugiye cyangwa bagaragaza ikindi no guhungabanya gahunda ziri imbere zigiye gushyirwa mu bikorwa ariko ntekereza ko icyo ngicyo batazakigeraho ni dufi bifite makabuko kuko n'ubundi bari bahari bari basanzwe bari abanyamakuru abambere bafite amakabuko ni bariye igisigaye n'ukureba ngo ese hari izindi nzego zaba zibiri inyuma cyangwa se yaba inzego z'igihugu cyangwa se igihugu runaka ibyo ngibyo bindi bizagenda byigaragaza nyuma kuko ntabyo batangaje ariko abambere bafite mu ruhare niba ariyo nibo ubwabo ariko biranatangaje nkuko nabivuze kubona abantu bafite ubunararibonye muri kariya kazi bashobora gusohora icyo bisiperereza cyangwa ankete bakagaruka ku makuru amaze imyaka 4 5 6 kugeza ku 10 avugwa nta gishya kirimo bakagaruka ku makuru amwe banemera ngo urubanza ngo rwarabanye ngo ariko ngo rubera mu gasare gato ngo abantu buzuye ubungiye bo waruvuze ati urubanza rwabereye mu muhezo niba se rwarabereye mu gasare gato y'abantu buze wowe warahageze ukereye ukarwumvira hanze amakosa n'ababuranishijwe urubanza uragerageje gushakisha impamvu zose uhuza hari ibyo nabonye byo sinzi uburyo nabivuga kuri televiziyo yo mu Bubiligi aho bahuza urupfu rw'umuzungu waruzo n'umwavoka umunyarwanda nawe ngira ngo wize amategeko bakajya gerageza kubishya kuri ambasaderi wari uhari ariko bakavuga ati nubwo tugerageza kubimushyiraho nta kimenyetso kigaragara kimuhuze n'ibyo bintu ugasanga ibyo ngibi bivuyemo iki bahajemo izindi ngaruka z'uko uyu munsi mu Rwanda bohereje ambasaderi igihugu nticyamwemera ngo hari za nkete nyamara igihugu ubwacyo yari arimo yavuyemo akajya n'ahandi nta nkete bo bigeze bakora n'uso bisumbukuruza gute kujya gukora ankete n'uburenganzira bwabo ariko igihugu kibabwira ati dore twebwe amadosiye twarayakoze nuko nguko twabigezeho ubuse u Rwanda rufite ububasha bwo kujya kubwira icyo gihugu ngo kora ankete gutya nurangiza dosiye uyiklase cyangwa se uyishingure nibyo ngibyo rumvuga ntibiratangaje ubwo wenda nyuma tuzaba tubona niba inyuma y'abanyamakuru hari abandi nk'uko wari ubibajije cyangwa se niba nta bandi bari bahari aricyo bari bagamije gusa kuvuga ngo dukore iri perereza turishyire hanze imbere y'amatora turebe yuko ryazana kuko amakuru nk'ariya abantu iyo bumvise yuko yakozwe n'abantu benshi ibinyamakuru bikomeye ku isi by'ibihangange ni ibintu bishobora kuzana imidugararo abantu bakavuga bati ibintu bivuzwe n'uyu n'ukuri bikaba byatera ikibazo nibyo narije kubabaza ibi birimo kuvugwa bikanandikwa bishobora guteza iki kibazo mu baturage b'u Rwanda muri rusange uyu munsi nta kibazo mu baturage b'u Rwanda cyateza ntago ibintu byakorwaga mu kinyejana gishize uyu munsi niyo babikora ariko bikigenda uyu munsi abantu barajijutse abantu bafite amakuru ntago bariya bashobora kurusha amakuru abanyarwanda bari kuri ubu butaka n'abanyamahanga bahaba n'abandi bose bahaba kubihabayira ufite uburenganzira bwo kugenda ukicara ninde se ko tutabo ntibaze hano bakabaza ndetse nabonye bana nabajije n'umuvugizi wa guverinoma ibyo bintu byose ko bavuga yuko bihungabanya abanyarwanda bose muri rusange nta uhumeka abantu bagenda bububa nta ukopfora kuki batabaje n'abandi banyarwanda ko bari baje bakagera no ku muvugizi wa guverinoma bakavugana kuko muri mu kiganiro nabonye baramubajije bivuze ngo rero uyu munsi kwibwira yuko ibyakorwaga mu myaka 5 10 ishize ariko bikigenda nuko ibeshya biragaragara yuko badakurikira aho isi igeze urabyandika biriya guverinoma y'u Rwanda ikagira icyo bisobanuraho ariko n'abanyarwanda ubwabo babyumvise bakanareba nibyo babamo umunsi ku wundi baragereranye hari bakavuga ati rwose kumundi ko mbyuka ngiye nkajya gukaza ngataha kumwana wanjye abyuka akajya kwiga agataha ko ninjoro ngenda bukarinda bukengenda n'amaguru nta unyakuye kuyongiza icyo mba mpamagara polisi kantabara ibyo ngibyo ni by'umunyarwanda areba akareba akavuga ati ariko ibyungu yarimo avuga ni hagomba kuba harimo ikibazo bakavuga bati hari urubanza rwabaye twabonye hari imanza bagarutse zabereye hano imanza zabaye ku mugaragaro ntabwo zari mu muhezo yewe bashyira no kuri internet no kuri YouTube abantu barakurikira zirarangira ziraburanishwa zirajuririrwa zibitegeko ngo ni uko uri umuntu uri mu mahanga mu bihugu bikomeye uri mu binyamakuru ukorera ikinyamakuru gikomeye
ufite ubwo bunararibonye uribwira ko wajya guhindura ukuri kw'ibyabaye ngo uribwira yuko umunyarwanda ari buze guhurura akabigendamo ngo kuko wabivuze bitewe n'icyo cyo aho ngaho no kwibeshya rwose ndumva nta mpungenge byatera abanyarwanda sinzi niba ntashize iminsi ibiri dukoze turi gukora ikiganiro hashize iminsi ibiri bivuzwe hari umuntu arebera arapima kareba mu mbuga nkoranyambaga akamva ku maradiyo mwumvise se hari icyo abanyarwanda babyitayeho ku buryo baretse ibyo bari barimo bati bikoba byacitse abanyamakuru b'abanyamahanga b'abanyamakuru bikomeye ku isi bari icyo bavuze abanyarwanda barimo barajya muri gahunda zabo nk'uko bari baziteganyije ntabwo biri hari ibyo byabacira umwenda cyangwa byabatiza byabatinza mu nzira tuvuge ko nta bizahungabanyaho ntacyo bizahungabanyaho mu bikorwa bya guverinoma biteganyijwe ntacyo bizahungabanyaho muri gahunda abaturage bafite imbere yabo tuvuze nko kurugiriko ruvuga ngo nta foto nta cyabaye ariko hari foto yasohotse twarayibonye n'amashusho menshi ariko nubwo byasohotse ntavuga ngo nta cyabaye ariko ntacyo bizahungabanya reka tuvuge ndondaho tuvuge ko ari pressure bashobora gushyira kuri leta y'u Rwanda kandi ntibishoboka ukurikije umurongo guverinoma yihaye kubaka igihugu bitewe n'amateka cyanyuzemo murabihuza gute ko nta kintu na kimwe gishobora kuba kubera amagambo y'abanyamakuru n'ibyo banditse nta kintu gishoboka kuko ibikorerwa hano muri gahunda za leta reka dufate gusa muri imyaka 10 ishize abanyarwanda barabibona uraza kumubwira se ngo reka dufate urugero rw'ikintu gishya tugiye gutaha uzambwira ngo stade ya Yiremera ntabwo yavuguruwe nushaka kuzagenda ubivuge uzamubwira se ngo ntago twakira inama zigira zakira abantu 400,000-450,000 genda ubivuge umunyarwanda ariko azaho izo nama zakirirwa iyo stade aze kweje ubundi azahita uzamubwira se ngo nta bitaro bishya binagezweho bifite ibyuma nk'iby'uburayi bakoresha hano dufite uzamubwira se ngo mu imusanze irubavu ubwo ngiye kure gatoya ngo nta kaburimbo iri mu mujyi barimo bashyiramo mu mijyi yose ya Musanze na Rubavu genda ubivuge ariko sewe nabyuka mu gitondo akabibona nabyuka ariyo agenderaho uzamubwira se ngo abana ntibagaburirwa ku ishuri uzamubwira se ngo za centre de santé aho ngo buziri cyangwa se na za poste de santé ntizikora hari ibintu byinshi biri gukorwa abanyarwanda bafite mu ruhare banabona buri munsi niba ugiye ukiyemeza kuvuga ibihabanye nabyo nibyo babona nuko ngo udashobora kubona hagira ugukurikira cyangwa se bigera uwo bihama hamura ngo ngaho abandi bavuze abanyarwanda rero bafite gahunda zabo barimo bafite gahunda bageramo uruhare n'ibikorwa biragaragara iyo batukubwiye ngo muri uno mwaka ngo dufate urugero ngo mu mujyi wa Kigali ngo bubatse imihanda bashyiramo kaburimbo kilometero 200,000-300,000 ntabwo tuzibona se niba suvuga ngo igihugu ntigitera imbere ngo ibintu ngo biri mu mujyi gusanga mu giturage nta kintu gihari niko se twega tubibona icy'ingenzi ntekereza yuko ni ukubaza abanyarwanda ubwabo ibyo barimo uko babibona niba ushaka no kuza gukora iperereza ukaza kurikora binyuze mu nzira zemewe n'amategeko ntubeshye ngo uje gukora akazi runaka ngo uje muri turisme cyangwa se mu kirogendo ariko inyuma wihishe uje gukora akazi runaka ibyo ngibyo byose abanyarwanda barabibona ntekereza rero ko icy'ingenzi tugomba gushyira imbere tugomba no kumva nibyo abanyarwanda ubwabo bari hano bakwivugira bavuze bati dufite ikibazo runaka ibyo ngibyo nibyo byagaragazwa naho gufata umuntu umwe babiri kubera ibibazo bagize tugiye muri mu gifaransa bavuga credibility cyangwa se mu gaciro waha ibyo umuntu avuze kubera uwo ari we abantu babajijwe benshi muri iriya documentaire bashyize hanze ushobora gusanga hari ibibazo bindi bari bafite ariko nibo bahisemo kubaza ni uburenganzira bwabo ubwo impamvu barazizi nihutiye gusohora itangazo no kubera iki kugira ngo itangazo uburyo risohoka akenshi kugira ngo tubwire n'abanyarwanda by'umwihariko mbere na mbere kuko nk'uko nabivuze ubitangazamakuru rikora mu bundi buryo ntabwo ari bikiri akarwa cyangwa se akarwiko abantu bamwe bakora amakuru bayafite aribo bayagenzura ubu amakuru ari ahantu hose abanyarwanda rero babonye itangazamakuru mpuzamahanga ryishyize hamwe bavuga n'ibinyamakuru 50 abanyamakuru 10 na bangahe bamaze ukwezi amezi 6 bakora bakora iperereza bagashyira ibintu hanze babivuga kuri guverinoma y'u Rwanda ntawe yibujije kugira icyo bivugaho abanyarwanda bashobora kuvuga ati ariko wa mugani nubwo dusesengura turana n'ikibazo ariko se abantu bacu ko bacicitse
ntabwo ari no kuvuga ngo bihutiye kuvuga ngo iki n'iki n'iki ni ugusubiza gusobanurira abanyarwanda by'umwihariko mbere na mbere no gusobanurira abo hanze kuko nk'uko nabikubwiye abo hanze ntabwo barusha abanyarwanda bari hano n'abanyamahanga bari hano ibibera hano ariko ni ngombwa yuko n'abanyarwanda bavuga ati guverinoma yacu seyo irabivugaho iki igize iki bivugaho rero biranaborohera gushyira ku munzani kuri ibyo bindi bumvise n'ibyo bibonera babamo buri munsi none bakamenya inzira bari bukomerezo niyo mpamvu ubona nta mwivumba gatanyo nta midugararo nta mpaka ziri kuri biriya bintu by'ukuri nta kintu gishya kirimo ukurikije abagiye babazwa n'ibigenda bivugwa mubona abagiye bakoreshwa muri bira biganiro n'abagenda bandika ku mbuga nkoranyambaga bari babandi bafite ikibazo bagiranye ikibazo na Leta y'u Rwanda kubera ibyaha bagahunga ariko ntekereza yuko nabari abanyamakuru nabo niko buryo bavuga uyu muntu yakoranaga na yari muri guverinoma y'u Rwanda cyangwa se yakoranaga na guverinoma y'u Rwanda cyangwa se yakoraga mu kigo cyangwa se ministeri mu bintu ofisiyeri bya Leta ubu ngubu yavuye mu Rwanda kubera impamvu zinize ubu ngubu ni umwopoza cyangwa se ntavuga rumwe n'ubutegetsi none se niba nibura aho ngaho barabitangaza iyo mumaze kubitangaza gutyo rero none se uragira ngo ikindi avuga ni ikihe noneho abenshi muri bo nabibyo bavuga nta bimenyetso bitangira nuvuga navuganye na kanaka twahuriye aha naha ibyo ngibyo birahagije kuba yabihimba se cyangwa se atabihimba bifata iminota ingahe ariko ni buryo ngicyo wagishimira abanyamakuru ko babanza kubikubwira nawe ubwawe ukumva umuntu warangije kumenya ngo ari mu kihe kiciro nta gitangaza rero kuvuga umuntu anabyemerera ati ngewe nahangaha mpagaze bituma ubasha gusesengura nibyo avuga ni nayo mpamvu uyu munsi ubwo wenda babivuze bakoze kiriya kiganiro bavuga ati nitugishyira hanze riraka nitugishyira hanze biracika niyo mpamvu ntacyabaye kuko birasobanutse uwavuze tuzima nonese wabwira umuntu ngo navuganye na kanaka nta bitero byabaye inyebimata umunyarwanda se arayobeye uko byagenze ntabwo dufite se bapfuye ntabwo dufite se bakomeretse ntabwo dufite se uyu munsi bakigendana amasasu nta rubanza rwabaye se ntirwabaye ku mugaragaro iki gihe rero ni byiza yuko nk'uko nabivuze byo umuntu yakibashimira ko byo babanza no kubivuga bati tujye kuvugana na kanaka uyu n'uyu ugahita umushyira mu cyiciro arimo iyo umushyize mu cyiciro arimo n'ibyo avuze umenya aho ubuherereza byanze bikunze aho tuba mutanga ku baturage b'u Rwanda n'inshuti zabo bashobora gukubitana na n'ibyo bi fake news bivuga gutyo ubutumwa nabaha ni uko kuba bakumva ibintu nka biriya uyu munsi ntawe ushobora kubihagarika nicyo kinyejana tugezemo amakuru arasohoka bakabanza bagasohora agace bakaguteguza hanyuma ejo bagashora igice kinini ubundi bakabishyira hanze kugira ngo babikoraho gutyo kugira ngo abantu babanze bagire amategeko bazakurikire ariko ku rundi ruhande abantu bajye basesengure ku bashingiye ku makuru basanzwe bazi cyane cyane banasesengure mu buzima bwabo bwa buri munsi uburyo babubayemo nibamara kubisesengura bavuga atari ku uyu nguyu uko avuga ngo kukimura nta kaburimbo hose izirajyamo kandi ariwo ntuyariho nca ngasanga ngewe zirimo bimeze bite bavuga ngo ntituvura nta bitaro byubatse bavuga ngo ibintu byose byubatse muri Kigali gusa ahandi hose ni mu gihuru urebe koko niba ibyo bintu ariko bimeze nusanga atari ko bimeze vuga uti okay nabyumvise na guverinoma y'u Rwanda yageze ikibivugaho asigaye ngewe ndikuriramo ukuri ukuri kwanjye cyangwa se ukuri kwibiba ku rundi ruhande banarebe bati ko ibi bintu bavugaga twereretse nk'aho ari byacitse kubona saa sita nimugoroba uraryamye urabyutse saa sita nimugoroba uraryamye urabyutse iminsi ibaye ibiri itatu nta byacitse byabaye ikomereza ubuzima bwawe n'akazi kawe turagana ku musozo tuvuga ngo abarwanya u Rwanda banakifite kakayihaye kuko kugaruka mu Rwanda bagasenya ibimaze kugerwaho mu myaka 30 baracyahari mu bihuza gute n'aba ngaba bagenda bashyira ibikabyo hanze bidafite aho bihuriye n'ukuri wabihuza gute wabihuza kuko ibyo bavuga ari bimwe ibyo bavuga ni bimwe ni ku buyobozi bw'u Rwanda ni ku Rwanda ntacyo rwagezeho nicyo rwagezeho ni ibyo rwiba aravuga ngo ibyo twubatse byose
nokubera ubujura bukorerwa muri Kongo ubutabera nta kigenda mu buvuzi nta kigenda mu bikorwa by'amajyambere nta kigenda ugasanga n'abantu batuzakura ubutegetsi ko nta butabera akura ubutegetsi kuko nta kigenda ni igitugu abantu bararengana nibura amagambo bavuga bitwaza bashingira bavuga u Rwanda namwe niyo baba badakorana niyo baba bataziranye niyo nta mugambi numwe babahuje ariko ibyo bavuga byo babihuriyeho niyo mpamvuga nti ni byiza ko iyo abanyarwanda babyumvise nkuko babivuze guverinoma y'urwanda igihe kibisubizaho iyo bona ari ngombwa bikabije bishobora kugera ingaruka mbi byazana mu gihugu ku mutekano cyangwa se n'impumeko y'abaturage ku rundi ruhande ariko abanyarwanda nabo bajye bisesengurira ntacyo babahisha bajye bisesengurira nkuko nabivuze bashingiye mu buryo babaho nibyo babayeho n'ibikorwa babona none bashyire ku munzane bari bati okay nubwo byavuzwe n'abantu bafite ubushobozi nubwo byavuzwe n'abantu bafite ubukire nubwo byavuzwe n'abantu bafite ubunararibonye ariko se bavuze ukuri nkunda kubivuga iyo nganda n'abanyamakuru ntago abantu bari muri birometero 600,000, 700,000, 10,000 bashobora kurusha abari aho ibintu bibera ubwabo amakuru yaho niyo wagira ute ntibibaho tujye tubona n'umuntu no muri bibazo bihari by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo abakuru b'ibihugu bagira gutya bagaterana bagashyira umukono ku masezerano runaka n'abanyekongo ubwabo barimo bagira ikinshi asaba bakabihakana bagatebururikira iburayi ubuso ubibwira yuko abakuru b'ibihugu bahantu 6, 7, 8 baterana abibureba barusha kumenya ikibazo kiri mu marembo y'ibihugu byabo ni kimwe n'abaturage bo mu Rwanda ntago abanyamakuru bo hanze ngo nuko ari abera nuko bafite ingufu nuko bafite ubushobozi nuko bafite ubunararibonye bagomba kubarusha amakuru y'ibyo mubamo cyangwa se bagomba kubayobya bashingiye kuri ubwo bunararibonye cyangwa ubushobozi babarusha abo ngabo byanze bikunze ntago ushobora kuba ufite agasimba mu mwenda urya musinzira uko byagenda kose turanagira imbaraga sa urugero reka bivuge gutyo u Rwanda abo bantu rwabaha umwanya bashaka kurusebya bashaka gusebya ibyagezweho hari umwanya guverinoma y'u Rwanda ibafitiye umwanya gute nta mwanya tubafitiye ariko ku rundi ruhande ntago bashaka kudutesha igihe ntago ibyo bavuga iyo bihabanye n'ukuri bishobora kugira uwo bikanga cyangwa bihungabanya ntiwababuza kuvuga ariko ku rundi ruhande ntago bavuga ngo ibyo bavuze turabyirengagije ntacyo tubivuzeho nkuko nigeze kubikomoza n'abanyarwanda ubwo bakwibaza batari ko guverinoma yacu 2-3 abantu bavuga ibi ngibi igacicika aho nta kuri kwaba kurimo kuko ntashobora gusesengura ariko mu gusesengura ntibagere ku mwanzuro uhamye bafata bategereje n'icyo abayobozi babo babwira kandi ni inshingano z'abayobozi gutanga amakuru no gusobanurira abanyarwanda ku bintu byavuzwe kuko nkuko nabivuze uyu munsi nta ushobora kubikontrolera nta ushobora kubigenzura ushatse ntiwafunga internet ndo ntiwabuza abantu kumva ntago bavuga rero ngo nta mwanya guverinoma y'u Rwanda ibifite igomba kubimenyeka byumvikana kurikirana byasanga ari ngombwa igasobanurira abanyarwanda ariko ntago bivuze yuko kubera ko yasobanurira abanyarwanda biri mu nshingano zayo ngo yagiye kubafataho umwanya se cyangwa yagiye guhendahenda cyangwa se yagize ubwoba oya ntago ari cyo bisobanuye ni ukubwira ati abanyarwanda kazi muri tonde na nimurebe ibi bintu bavuga si ukuri ahasigaye namwe nimurebe ibyo muba muri bibiya koko ibyo bavuze bibabangamiye iyo icyo gihe guverinoma isobanuye kubyavuzwe byorohera n'abaturage gufata umurongo w'ibyo bagomba gukurikiza cyangwa se ibyo bagomba kwihorera.